ubuzima bw'akajagari buhora bwiyobora buhora buraho butagirwa inama butaca bugufi butagisha n'inama. Kugubwa neza, nshimira abo twabanye mu bihe byatambutse, abo twakoranye ibiganiro bitandukanye cyangwa se abo twasangiye bimwe mu biganiro bitandukanye. N'uyu munsi tukaba turi kumwe bamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV. Reka twifuze umugisha w'Imana. Twibutse nawe utarayikora kugira ngo uyikore like, umaze gukora subscribe urabona inzogera ku ruhande nayo wikandeho kugira ngo umunsi ku munsi tujye dusangira ibiganiro tubagezaho kandi bitandukanye. Ukore like, ukore share cyangwa se nanone usangize inshuti zawe ibiganiro tubagezaho bitandukanye, birumvikana ndetse n'ibitekerezo byanyu ni ngombwa aho muri comment. Uyu mwanya rero uko bisanzwe nkuko dukunda kubana kenshi gatandukanye, ubu turi mu kumwe nanone muri cya kiganiro umuhanuzi nyawe. Ese ubundi umuhanuzi nyawe ninde? Ese ubundi ndiye dukwiye guhanurirwa? Ese gute twitwara mu byo duhanurirwa? Ese ubundi tudahanuriwe ubundi byatwara iki? Ese ubundi kandi nanone ibitangaza biberaho bande? Umuntu wese akwiriye kubera igitangaza. Ibi rero ni muri cya kiganiro umuhanuzi nyawe, aho turi buze kuba tuganira byinshi bitandukanye. Ntabwo ndi njyenyine nkuko bibona muri kamera, ndi kumwe n'umukozi w'Imana, umushumba, kandi nawe umuzi, nutamuzi uraza kumumenya. Ariko nanone manze nshimira abantu bazi Pastor Muvunyi, n'umuntu Imana yakoresheje nanone umunsi gikoresha, kandi nanone birumvikana ko nawe ubwe arabyemera. N'umuhanuzi, n'umupapa, n'umukozi w'Imana, n'umuhanuzi, so ibintu byose arabikora iby'Imana imushoboje. Uyu munsi turi buze kubana muri iki kiganiro. Hanyuma kandi nanone unyemerere tuze kuba tugaruka tumwakira, ariko tuvuga tuti reka tubaramutse abari mu gitondo, kandi namwe vuga ni igitondo cyiza. Hanyuma abari mu masaha y'igicamunsi mvuga ni mugire igicamunsi cyiza. Abari ku masaha y'umugoroba namwe mugire umugoroba mwiza. Turi mu bihugu bitandukanye, turi ku isi hirya no hino. By'umwihariko abari mu Rwanda, reka mbasuhuze inshuti zanjye mu Rwanda, mugubwe neza. Muri Afrika, Australia, abari ku mugabane wa Aziya, ku mugabane w'Iburayi ndetse na Amerika, reka mwese mvuge nti muhabwe umugisha n'Imana, umugisha Imana yabahaye ibagurire imbago. Nyemerera twakire umukozi w'Imana Pastor Muvunyi aze atwibwira amazina ye, atubwire aho akorera umurimo w'Imana, ndetse namwe abasuhuze by'umwihariko, hanyuma tuze kugaruka mu kiganiro nyirizina. Karibu Pastor. Urakoze. Kandi ndagushimiye. Amen. Icyizere watugiriye. Yego. Kuba mbona ari je ukora wahisemo kuri aka kanya. Ndabigushimiye cyane. Amen. Nitwa Pasteur Nehemiya Muvunyi, ntuye Kimisagara hariya hafi n'Akagari. Nkora umurimo w'Imana mu itorero rya Minivami bitaraba gufunga. Nakoreraga i Butare, ariko church barafunga kubera ko nta kibanza cyari kinini gihari. Ariko nza mu church yacu hano ku Gasaraba ya Kanombe. Niho dukora umurimo w'Imana. Bitaraba niho twakoreraga. Ukaba uri umupapa? Ndi umupapa, ndubatse, mfite abana 4 na madamu. Mari bamugisha. Ku bantu bumuzi Pastor Muvunyi, hari abantu bakuzi batari baguherutse, ukeneye kongera kumva basuhuza. Ndabashuhuje, ndashimira Imana ko yaturindiye muri ibi bihe. Uko niko nitwa, maze igihe muri uyu murimo, mufitemo uburambe, kandi mufitemo uko ntekereza ntekereza ko nitwaye neza. Imbere y'abantu, imbere y'Imana ho ntabwo nabishobora. Bibiliya ngo no gukiranuka kwacu, niko Dawidi yavuze ngo ibibona nk'ibishwambagara. Ibyo twibwiye ko twakiranutse, Imana ijye ibibona nk'ibishwambagara. Ariko imbere y'abantu ntekereza ko ibyo ni ibintu byo maze imyaka 10 nshakaya na madamu, mubwiye ko ngambirira ko nta muntu n'umwe uzambona ikoze. Shaka kumbonaho intege, ariko ya mafuti n'ibya ntabwo abimbona.
ni ibintu nagambiriye ko ngomba kubana n'abantu bashoboye ko tubana ariko batambonye yikoze. Wambonaho intege nke nabaye umunebwe ariko ntabwo wambonaho ibyo. Pastor, wenda tuzagira igihe kiryoshye kugira ngo duhe ubuhamya. N'ubitekereza mukabitegura muzaduha ubuhamya, ariko mu bintu nzirikana ndabyibuka ndi umwana muto, nkiri muto nigaga i Musanze. Mu bapaseri ba mbere namenye Musanze kandi ntagize ikintu ngaye. Pastor nturimo ku buryo nahoraga mvuga ni uko biri kose ndifuza kuzabona ndi kumwe nawe nakwakiriye kuri televiziyo tuganira ariko nkushimira n'imbere y'abantu. Ntabwo nigeze numva ko nkuko bivuze numva ubuhamya bubi bavuga kuri paseri. Mu bahanuzi nzi, mu bakozi b'Imana icyo genda byibuka n'ubundi bari muri Minivam kwa Pastor Bosco. Icyo gihe wari utaranashaka. So hanyuma ngirira umugisha icyo gihe madamu wawe nawe ushimire by'umwihariko yambere umubyeyi, kuko icyo gihe nabaga i Musanze nsa n'umushyitsi. Nza kugira amahirwe noneho amata babyaye amavuta ahita kubera madamu. Ndavuga ni ibintu ni sawa. Byari urugendo rukomeye mu makuru icyo gihe nari mari, ariko mu makuru yo mfite wenda bizagaruka mu buhamya bwari urugendo rutoroshye. Hanyuma uyu munsi twifuje kugira ngo tuganire mu kiganiro gisa naho kidukomerera umunsi ku munsi cyangwa se ibyo ducamo umunsi ku munsi biba bigoye. Uyu munsi rero hari icyo bita ubuhanuzi, guhanurirwa, mirako, bitangaza, ibi byose mwabiciyemo. Ariko se Pastor, uyu munsi tuganiye warabaye n'umuhanuzi akabona pasiteri. Ubundi umuhanuzi ninde nyawe, kugira ngo abadukurikiye uyu munsi baze gusobanukirwa mu kiganiro tugiye kubana? Urabona birasa n'amagambo amwe ariko atandukanye cyane. Umuhanuzi urabona ni impano za Bibiliya. Bibiliya bifise iravuga ngo habamwe kubaba abashumba kugera ku bahanuzi. Iriya rero ni impano. Ubuhanuzi ni ngombwa ko bubaho, kuko butabayeho ibintu biba bipfuye, kandi ntabwo Imana ishobora kubana n'ibintu bipfuye. Bibiliya 16 imigani iravuga ngo inama umuntu yigira mu mutima we niwe nyirayo. Imana ishobora guha umuntu ikintu, impano y'ubuhanuzi, imyifatire ye ntabwo bireba Imana. Urabona impano y'ubuhanuzi ni impano iyobora itorero, ni impano ihumuriza abantu. Mu mpano y'ubuhanuzi habamo guhumurizwa, kuko umuhanuzi ijambo ry'Imana mu Baheburayo ibice biri ku murongo wa 14 avuga ngo Imana ifatanije nabo. Imana igifatanya n'abantu iciye mu muntu, ica mu muntu mu mpano z'ubuhanuzi, mu mpano za mirako, mu mpano z'ijambo, impano y'ubwenge, kwigisha. Muri izo mpano ni impano Imana yashyize mu itorero kugira ngo zirere itorero, zifashe itorero, abantu baye bashyitsi. Urumva rero muri iyo mpano Imana igifatanya n'abantu kugira ngo ibashe gutanga message iciye mu muntu. Ntabwo Imana izaca ahandi. Kera yamanukiraga ku misozi, kera yamanukiraga ukabona inkuba zirakubise, ukabona ibindi bibica, ariko uyu munsi wa none Imana ica mu bantu. Umurongo wayo yashyizeho cyangwa se uburyo bwayo yashyizeho ivugana n'abantu ni mu buhanuzi, mwiyerekwa, mu ijambo. Rero ubuhanuzi ni ngombwa ngo bubeho, kuko butabayeho haba ari ibibazo. Ubuhanuzi kuba buriho ntabwo bivuga ngo buraza buforoma imyifatire y'umuntu nuko agenda. Umuntu ni ugomba guha umwanya ubuhanuzi akaba umuhanuzi nyawe, kuko buriya impano y'umuhanuzi, impano burya ntayihuriye n'umuntu. Nibwo Imana iba yaratanze impano idashobora kuyimwambura, iyimwambura kera. Mbese ibikorwa by'umuntu nibyo bituma impano ihama mu muntu. Iyo umuntu rero agenda vanga iyo igenda itagaciro,
itagaciro kenshi na kenshi hari nubwo itava mu muntu nubwo yivangavanze. Rero umuhanuzi nyawe ni ubitera, amenya agaciro k'ibyo yahawe n'Imana yamuhaye ubuhanuzi, kuko Imana iratoranya. Imana itoranya umuntu ushobora kubisengera ntibiguhe, itanga uko ishaka. Imana itanga uko ishaka, ihitamo umuntu ikamuha ubuhanuzi. Uwo muntu ihaye ubuhanuzi ni umuntu yihisemo, aba akwiriye kumenya agaciro ko gutoranywa kwayo kugira ngo abashe kwitwararika uwamuhaye ubuhanuzi, akaba umuhanuzi nyawe. Iyo witwararika, iyo wirinda, urugero iyo uri umuhanuzi bigusaba kwitwararika, bigusaba kwirinda, bigusaba kwitandukanya, bigusaba gusohoka ari uko utumwe. Ntabwo bigusaba guhanura kubera ko ufite experience none abantu bakuzi. No, Satani ni umuhanga, ntiwamushobora, ntabwo yanagutinya, ntashobora gutinya umuhanuzi. So rero umuhanuzi nyawe bimusaba kugira ngo abashe kwirinda, abashe kwitandukanya, ave mu busabane bw'abantu, ave mu kamenyero yibwira, agirana ubumwe n'Imana. Iyo agiranye ubumwe n'Imana ni iki se? Ni ukuvuga ngo ntubone iyo witandukanije n'abantu. Urugero yenda navuga nk'abahanuzi ba mbere babaga ahantu mu nzu. Uribuka muri iki gice cya gatandatu cy'abantu, abami ba kabiri, ngo Namani araza aravuga ati urabona ko bari bamuhanuriye uriya mwana w'umuja wo mu rugo rwe yagiye ku rugamba, nyaga umuja, aramuzana. Umuja abonye se aravuga ati yaba databuja amenye ko iwacu mu Isirayeli Samariya hari umuhanuzi, tiyakamusanzu Hamani urumva yakoze uko ashoboye, umwami we amwandikira urwandiko rwa Isirayeli, bihura na Elisa ntabwo yigeze asohoka, ngo yahamye mu nzu, amutuma aravuga ngo genda ukora ibi. So abahanuzi iteka rero ntabwo bagiranaga ubusabane n'abantu, basohokaga kuri gahunda bahawe n'Imana, kuri mission bahawe n'Imana. So iyo utabigize gutyo uravangirwa, uzanamo akamenyero kawe. Icya mbere, abantu baragukunda. Icya kabiri, abantu baragushaka. Icya gatatu, nawe wiyumva kuri umuhanuzi. Cyagiye abantu baba basohoka bajya ku misozi, ujya kubahanurira n'iki byose uba wabyishimiye. None se pasa tukiri ahangaha, ukurikije uko kera abahanuzi bitwaraga nuko bari babayeho, nuko basabanaga n'Imana, uyu munsi bikomeje gufata intero kugenda bihinduka, bisa naho ubuhanuzi bufatwa nk'ubupfumu. Ntubibona nk'umuhanuzi? Ubuhanuzi gufatwa n'ubupfumu, abahanuzi ntibafite uburere. Nta burere bafite. Umwana utaririze ashobora kuvuga ijambo azi ko arivuze neza ariko atarivuze neza, rijemo amagambo mabi. Nta burere bafite, nta wabatoshe. Umuhanuzi amenya ko afite impano, agahita ajya ku musozi, agahita yigaragaza. Nta burere, burya uburere baca umugani bavuga ngo uburere buruta ubuvuke. Abahanuzi nta burere bafite. Ukiraho wenda utarakomeza ntakurogoye, uri buze kuduha experience cyangwa se uburambe muri ibi bintu kubera impamvu imwe. Wari umuhanuzi ukiri umusore, ni irihe banga wakoresheje gukomeza kurinda iyi mpano yawe kugera ubwo uyu munsi nta makuru mabi menshi twavuga ngo tuzi kuri Pasa Muvunyi, kubera impamvu imwe wenda wabanaga n'abashumba muri Minivamu icyo gihe, wari umusore ufite impano, abantu baragukundaga. Ndibuka ko mu bantu bakundwaga bigatuma bajya no mu cyumburi cy'abantu, icyumba kinini kirimo abantu benshi ari uko baguhari. Watubwira wenda utarakomeza uriya uburere bwabuze mu bahanuzi, watubwira we ibanga wakoresheje, kuko uyu munsi bakaba ari umuntu ufite urusengero rwawe ukomeye kubera abantu bari ufite. Urabona nkuko navuganye na madamu, navuganye na madamu ntitaye ku gihe ndimo,
ntitaye ku byo mbona, ntitaye ku gihe cyanjye, ndavuga ngo nifatiye ibyemezo nkanjye. Urumva, nifatiye ibyemezo nkanjye kutazagira umuntu mbona yikoze. Umuntu ashobora kwizanira ibibazo ku giti cye ariko atari umuteye ibibazo. Urumva, ibyo byemezo nifatiye nibyo byemezo Imana ikeneye kwifatira umuntu, kuko Bibiliya, reka mbwire, ijambo rya uribuka Imana yakunze ni muri Yohana mu bice 15, kuko Imana yakunze abantu yatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urumva, ariko Yesu yatanze agakiza ku buntu, ariko arekera abantu amahitamo. Urumva, amahitamo y'abantu uko bitwara, uko bavuga, uko bakora, ntabwo ayo ni amahitamo Yesu atakwivangamo. Hari ibintu burya Imana itajya yivangamo. Ikeneye kugira ubwenge bubasha kureba ibihe ugafata ingamba. Icya mbere wanze kumenya wa mwana w'umusore we, umenye uko ubusanzwe duteye nabi. Tuba mu buzima bw'akajagari buhora bumva wakora ibyo wumva ushaka, wajya aho ushaka, wavuga ibyo wumva ushaka, ibyo wumva ushaka. Ibyo ubwo buzima buteye gutyo bujya burogoye imigambi y'Imana ku muntu. Ubuzima bw'akajagari buhora bwiyobora, buhora buraho, butagirwa inama, butaca bugufi, butagisha n'inama. Rero icyo gihe cyo kwifatira ibyemezo, navuga ngo jyewe nteye nabi, ngira kamere, ndi umuntu, ariko reka nifatire ibi byemezo. Mfata ibyemezo mbifatiye muvunyi. Nari mbifatiye muvunyi, ndavuga nti muvunyi twumvikane, nta kosa nzakora, nta muntu uzambonaho ikosa, nta muntu uzambonaho ibyaha nteye abantu. Urabizi nari nkunzwe n'igitsina gore n'abantu, nari mfite n'uyu munsi ngira chance yo gukundwa n'abantu, ariko ndangije ndavuga reka nifatira ibyemezo ejo ntazavaho nkarenga umurongo. Hari umuntu ushobora gukora amakosa kubera ko ayakoreshejwe n'abantu, abantu bakamukunda ngo yajya kwisangiza yaguye mu makosa. Ariko ndavuga nti uhereye umunsi wa none jyewe icyambere nteye nabi, ndi umuswa, ndi umuntu w'umunebwe, sinjya mbasha no kubaha Imana, njya ntekereza nabi. Nifatira izo byemezo uhereye kuri mama mutubana kugeza no ku bandi bose. Naravuze nti umuntu azambonaho intege nke, ariko ntabwo azambonaho amakosa y'ibyaha. Ese uvuze intege nke n'amakosa bitandukanya gute kugira ngo abantu babyumve? Amakosa burya ava mu kutumvira. Intege nke, ushobora kugira intege zo kunanirwa gukora ikintu, gusenga, urugero gusenga, kuyiriza, kugira ibindi nk'ibyo, izo ni intege nke. Amakosa ni yayandi ava mu mirimo ukora. Mu mirimo ukora havamo amakosa. Kuko Bibiliya avuga ngo mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bindi imbere. Ibyo byaha rero biba mu mirimo yacu nibyo nafatiye ingamba. Urumva rero kugira ngo ubashe kuba umuntu w'umwizerwa kumana n'imbere y'abantu, urabona iyo utakaje amahirwe mu bantu uba utakaje Imana. Imana iba mu bantu, ibisubizo by'abantu Imana ibicisha mu bantu. Ntishobora kwimanukira ngo imanuke ku musozi imanure ikarita y'amafaranga, aturuka mu bantu. Ibintu byose bituruka mu bantu, iyo watakaje amahirwe mu bantu watakaje umugisha w'Imana. None ibi byose wabikoze kugira ngo n'ubundi byanze bikunze abantu komeze kubana nabo neza? Nkomeze kubana nabo neza, kuko buriya hari igihe urabona mu migani haravuga ngo kuvugwa neza biruta amavuta atamye igiciro cyinshi. Kuvugwa neza biragaragara yuko nasomye ijambo ry'Imana nsanga kuvugwa neza ni umuntu ubigiramo uruhare. Hari ibintu burya gukizwa ni ukwigomwa, agakiza ni ukwigomwa. Utigomwa nta kintu wageraho.
abadukurikiye muri uyu mwanya mugomba kwigomwa hanyuma ikindi kandi mukakomeza mukashigikira amahirwe yanyu ku bantu kuvugwa neza ku bantu none ko hari igihe abantu batanyurwa we kutanyurwa ni uburenganzira bwe erega kugira ngo umuntu akuvuge neza niko yabishatse ubwo wowe kwirinda umuntu yakuvuga nabi biramureba ibyo rwose ntabwo bijya bitinda umuntu ashobora rwose gutekinika ibigambo bye n'amagambo yandi atekinitse kuri wowe kubera ko atagushaka kubera impamvu ze zanye muri we hari umuntu uba udashaka kukubona yakaba yakubona mu bundi buzima bwo hasi umusabiriza ariko kuba uri umuntu akubona muri iyo sura bikamutera guhinduka no kugira umutima mubi ibyo ni uburenganzira bwe ni uburenganzira bwe ntiwanabihindura niko umuntu abishaka. Hanyuma wenda dukomeza muri iki kiganiro wavuze uti abahanuzi bamwe si bose babuze uburere. Umuntu udafite uwamureze ntagire uwamukujije bivuze ngo byanze bikunze n'ubundi agira ya magambo yatoye hariya ku muhanda. Ushatse kuvuga ko n'abahanuzi benshi hari amagambo bihimbira kubera ko nta burere babo? Reka nkubwire petit frère, uyu munsi none niba hari ibikomere abantu bafite ibikomere by'abahanuzi, niba hari ibikomere biri mu bantu bafite ibikomere by'abahanuzi, Imana irambwiye ngo mpaka kajenda izagwaganda yakagenda ntigire kimwe. Ugasanga abantu banza abahanuzi bitewe n'imyifatire bafite mu bantu. Imana yavuze, iyo Imana ivuze umutima wawe ukabyakira ntabwo bishira muri wowe, niyo bishize iraguhumuriza n'ubundi iragaruka iyo ariyo yavuze. Iyo atariyo yavuze ibintu birashira bikagenda bikagusanga abantu banza abahanuzi bitewe n'imyifatire. Abahanuzi bamwe ntago ari bose kugira ngo bahaguruke badafite nduwabareze. Imana itanga impano kuko Bibiliya yavuga ngo nkunda bankunda kandi ushaka umwete azambona. Iyo umuntu yashakanye Imana umwete muri babana shobora kugusuka amavuta yivuga butumwa, shobora kugusuka amavuta y'ubwigisha, shobora kugusuka amavuta yo kuzafasha abantu, shobora kuguha impano runaka, shobora no guha impano z'ubuhanuzi wayishakanye umwete. Muri uko kuyishakanye umwete yaguhaye impano uyisubiraho nubwo nta pasiteri ufite, usubira kuri ya mpano hamwe waherewe bwa buzima wagize ushaka Imana ukayisubiraho ukavuga Imana mbabarira unyobore, uri data ushobora byose, mbabarira unyobore, mbabarira ungirire neza, siga iyi impano nitware gute. Urugero uribuka Dawidi muri Samuel wa kabiri, Samuel wa mbere. Dawidi yari yagiye kwa Kishi, agarutse asanga isikurage bahanyaze. Ntabwo Uwiteka Imana abwira umuhanuzi aramubwira ati n'umutambi abwira ati nzanira iyo fode mfukame hano abaza Imana ati Imana aba bantu nimbakurikira ndabafata. Ni ukugisha inama Imana nubwo abonye ibintu bikomeye. Ntabwo bishobora kuba bikomereye Dawidi ariko bidakomereye Imana. Wa muntu iyo yamenye ko yahawe impano n'Imana nuko pasiteri adahari ayoboka ya nzira yaho yakwiriye ya mpano. Ibyo rero binaniye abantu benshi. Tukiri aho hari utuntu tubiri ndibuze kugarukaho unyemerere kandi n'ubundi ni wowe bigarukaho. Abahanuzi benshi muri iyi minsi iyo muganiye kubera amakuru maba muvugwaho hari nubwo bagaragaza ko bazira igikundiro. Bivuze ngo abahanuzi baramukunze abantu kubera iyo mpano afite, noneho kumanaginga icyo gikundiro biramunanira. Ndashaka ubagira inama ariko noneho nshingiye kuri wowe nyirizina ko nkuzi ngiye neza buriya biramfasha iyo mbaza umuntu ibintu nizi neza ntarabibwiwe n'abandi. Ko nzi ko wagize igikundiro kinini ku bantu batari n'abakeya, ugaca no mu ntambara zikomeye zajyaga no kugutera icya kabiri ngiye kukubaza kuba warashingira itorero ryawe, kuba wareka burundu abashumba bawe ugafata abandi. Ibi bintu bibiri
nubwo uri kumbwira ko hari ikintu wisetinzemo, ariko ibi bintu bibiri warasenze kugira ngo tugire inama abantu basenge. So ni iki wakoze kugira ngo ubashe kumanajinga iki gikundiro wagize bikakurinda kwijandika muri izi ngeso abandi bajyamo? Kabiri, kuki wakomeje kwirinda cyane bikagufasha kuba ukiri uriwe, ugakomeza kuba abashumba bawe, ntujye kuvuga uti ngiye gutangiza iriyanjye kubera ko mfite abantu bankunda cyane rwose? Habaye iki wakoze ikindi? Icya mbere nibyo nakubwiye mbere, nabwo uko nteye nabi. Kuki ubyita guteye nabi? Oya, umuntu wese agira n'umuntu. N'umuntu. Iyo wamenye icyo kintu, icya mbere uko uteye siko nteye. Niba hari ikosa rigaragara kuri mugenzi wawe, ni ikosa rimugaragayeho, ariko nawe hari bikugaragaraho. Mbere yuko ngutunga urutoki, mbere yuko ndwana, mbere yuko urabizi yenda nk'intambara nkeya yenda waba uzizi, nagiye kurambona muri ziriya ntambara, ngiye kurambona sijye buriya bintu akoze ntabwo ari jye, ariko nanjye hari amafuti yangaragaraho. Ibyo rero bikamfasha kumva ntari bumuti. Ikindi nakururaga yenda nk'umupasiteri twabana, nakuruye uburyo twatangiranye umurimo, dutangirana umurimo, turasonzana, turatukwa, turagira kiriya ikintu kibaye cy'amakosa, ndavuga okay, ariko uriya sijye, uriya ntazabajye, nanjye sinzabawe. Niba agaragara hari amakosa, reka nanjye nyemubabarire, kuko ibivugwa sijye, tumva nta ruhare mbifitemo. Niba nta ruhare mbifitemo, ariko urumva ni Imana ya yindi yasanze bya byemezo nari mfite, nanjye byarantushaga. Ariko byantusha najya ko nkumva y'Imana iraje avuga, none se urarakara wabikoze? Ubu urarakara hari icyo wishinja? Ntoya. Hari ikindi ni najya ko nta muvunyi uteye nabi. Ndeko nibwira muvunyi uteye nabi, ubu urarakagwa ni uhatuje. Urumva ibyo ibyemezo umuntu afata, urumva niko Bibiliya Imigani 16 avuga, inama wigire mu mutima wawe ni yawe, ariko igisubizo cy'ururimi rwawe kiva ku Uwiteka Imana. So iyo wafashe inama, wigiriye inama, wafashe ibyemezo, haba sapota iva ku Mana ije kugufasha. Umuntu rero urabona nk'iki kintu gituma umuntu abasha kwirinda, gituma umuntu abasha kwakira bikeya wakabaye wabona byinshi. Kuko kuba nkorera muri minivamu cyangwa ndi mu itorero rya minivamu kuva 9-5 n'iryo torero, nakabenda nkakatira handi kuko mfite abantu, mfite support, ariko ni mama, nubwo wagirana ibibazo na mukuru wawe na murumuna wawe na mushiki wawe, ariko ntabwo mushobora gukuraho ko mwabyawe famille runaka. Mushobora kugirana ibibazo na mukuru wawe na murumuna wawe, ukajya icyangugu, ariko ntushobora gukuraho kuri murumuna wanjye, bishobora gukuraho, sinabikuraho ibyo. Urumva rero ibyo bituma umuntu atabasha kumva, yumva yakwikabura, yakwikubita, yajya gukora ibye. Iyo ugiye gukora ibyawe ni hahandi utandukanira n'Imana, ukora ibyawe ukiyumva, ukiyemera, ukagira gute. Ibyo rero binatuma iyo utabikoze, binatuma ubasha kubabarira ubonetse amakosa, kuko nawe hari ibyo ujya wimenya, kavuga uti rero nanjye hari amakosa njye mbona. Njya nica na madamu wanjye nkamubwira okay, amezi 2 mbwira iki cyaba kitaragenze neza cyanturutseho, azakubwira bimbwe n'amagambo mabe nakubwiye, ese nibikorwa bibiye, ese yenda abantu iyo babana hari n'igihe ikosa riboneka ukasa nawe uvuze ijambo rikarishye. Mbabarira, utwicare dukureho ibi bintu kugira ngo andi mezi tujye tuyakora amezi 2. Buri mezi 2 mukore evaluation mukareba. Hari bitaragenze, sinshaka kuko nashaka kutubaka nkuko famille yanjye nasanze yubatse. Yari yubatse nabi mu buryo bwabo, yari yubatse mu buryo buforusa, mu buryo bugaragara, mu buryo butagonda, mu buryo ibyo byose. Ariko murokore akwiriye guha agaciro mugenzi we na mugenzi agaciro. Iyo urebye muri iyi minsi urasanga abahanuzi benshi dufite rero n'abatararezwe. Ese abarezwe bo ko bari kuba bake ari bo bakabaye baba benshi, nta ruhare rwanyu? Urabona nta ibyo ni umuntu bitera. Ibyo ni umuntu bitera.
ibi nkubwiye ni ukuri kose, kuko biraba ngo nkunda abankunda, nibyo wumve iryo jambo, nkunda abantu bankunda, nanjye unkunda nanjye ndamukunda, ariko unshakana umwete. Urwo ni uruhare rw'umuntu n'Imana. Ntabwo Imana izamanuka ngo igutere kuyishakana umwete. Wowe ugomba kumenya ukavuga uti iyi Mana nakunze, reka nyishakane umwete. Hanyuma ikavuga ngo nkunda abankunda, ariko abanshakana umwete bazambona. Iyo umwete wabuze, bya bindi birapfa. Urabona iyo abantu bamenye, urabona Imana iba mu gusenga, iba mu kwitwararika, iba mu kwirinda. Iyo ibyo bitagize, ntabwo yamanuka ngo ikubwire ngo wakwirinze. Ntibibaho. Ishaka kugira ngo ubwenge ufite n'igihe bikwigisha. Ufite ubwenge bw'iki? Bibiliya ikambwira muri hose, ikambwira 4:6, ikambwira ngo nubura ubwenge nzakoreka kwitakugarura. Ntabwo bivuga ngo nzaza ngo nkugarure ngo ntikugarura. Utakaza ubwenge ikakwihorera, igihe kikagukosora. Rero umuntu, abantu kubona ibintu birimo bikayuka bishira, ni umwete wabuze wo gushaka Imana. Abarokore twagiye dutakaza umwete, twinjira mu byacu, uyu mubiri ubusanzwe, uyu mubiri ni wo gusenga. Fondasiyo Yesu yarayubatse. Yesu yarasenze ubwo yahuraga na Satani, yari mu masengesho. Ntushobora gutsinda Satani utasenga, ntabwo bikunda. Nibyo twahoze tuvuga, Satani arihangana kugenda, ntabwo aguforosa, ntabwo ajya forosa Satani. Ibibaho arakwihanganira mpaka ukazagera mu kigo kikagufata, cyagufata rubanda rwose, kandi agahita gushyira ku mugaragaro. Satani arakwihanganira, ukagira intege nke akakwihanganira, ukazatandukana n'Imana, kuko mu ntege nke ni inzira itari y'Imana. Pasa, wavuze iki ni ikintu gikomeye. Hari abantu benshi bakomeretse, bagize ibikomere, bakomeretswa n'abahanuzi, ariko namwe mwarahanuye. Ese abantu bakomeretse tubashyire he? Abantu bakomeretse uyu munsi wa none nkubwira, benshi bahunze n'insengero, abandi ntibagishaka kumva umuhanuzi, kandi uko biri kose n'ubundi abahanuzi barahari, kuko watubwiye ko Imana n'ubundi ituma abahanuzi tukavugana nabo, kuko Imana ashatse kutubwira ikintu runaka. None abahanuzi, abantu bakomerekejwe n'abahanuzi, abantu bavuye mu nsengero kubera abahanuzi, ni abantu b'abana. Urabona kenshi na kenshi iyo ubuhanuzi bwabaye bwinshi kuruta ijambo, abantu bakomeza kuba abana. Iyo abantu bakoresha impano z'ubuhanuzi cyane kuruta ijambo ubusanzwe niryo muhanuzi wa mbere, hagakurikiraho impano z'Imana. Ijambo niryo ryaremye, niryo rifite uburinzi bukomeye. Rero abo bantu ni abantu b'abana, bari bazanywe n'Imana, ariko ntibasanga uburere bw'abahanuzi. Basanga gusa guhanura no kumva ibintu biri bukoreke mu gitondo. Ntibahabwa izindi mpano zo kumva arenga umuhanuzi akareba Imana. Nibyo Imana iba mu bantu, ariko ukwiye no kwigisha umuntu, ukigisha abantu bakuri imbere yuko Imana iri muri wowe, ntabwo iri muri uriya. Nubwo yahisemo kuvugira muri uriya, ariko iri no muri wowe. Wigishije inama, uyibajije yakubwira, kuko Bibiliya ni kwitubwira, tugira ngo mujye mwumva. Urumva, ntugahinyura ibintu bihanurwa, ahubwo ujye ugerageza urondore, ukuremo ibyiza. Muri ibyo byiza ugerageza gukuramo, kugira ngo ujye kubanza gukuramo ibyiza, ijambo ryiza bigusaba umwanya. Uwo mwanya gusaba umwanya, ntabwo bigusaba umwanya kuba uri mu rugo iwawe, ntabwo bigusaba umwanya kuba uri mu biganiro, bigusaba umwanya wo kuba imbere y'Uwiteka Imana. Imana ibi nibyo. Imana iravuga, Imana iriho, yavugana n'umuntu uwo ari wese. Kandi iyo Bibiliya ivuga ngo nkunda abankunda bashakana umwete bazambona, iyo wagiye gusobanuza Imana iragusobanura. Ese Imana yavugana n'umuntu ryari pastor? Ibishatse igihe icyo ari cyo cyose, kuko Bibiliya ivuga ngo unshakana umwete arambona. Biranyereka ko igihe icyo ari cyo cyose, umwanya uwo ari wo wose washatse Imana urayibona, kuko niko ijambo rivuga.
ntabwo izajya inyuma y'ijambo ryayo, ntabwo ijya ibeshyira mu ijambo ryayo. Nkunda bashakana umwete bazambara. Abantu mudukurikiye uyu mwanya, Yesu niwe muhuza w'Imana n'abantu. Yego. Igihe cyose ushakiye Imana kwivugana nawe yavugana nawe. Ntibisaba kwica mu muhanuzi. Ese Pasi, fasha abantu wenda uyu munsi bataragirirwa ubuntu bwo kumva ijwi ry'Imana ridaciye mu muhanuzi. Baryumva gute? Abantu benshi iyo ari abantu bafite ababarera, ibyo barabibigisha. Iyo uri mu itorero, muri kwa kubahiriza gahunda zo bakubwiye, dufite amasengesho, uzirinde ibingibi, ujye ufata umwanya usenge, ujye ugerageza gushaka gusenga ibyo bintu bakubwiye gukora. Ni inzira zikwegereza Uwiteka Imana. Kuko burya abantu bakenera ko Imana ibasanga aho bari, ariko ntabwo ari byo. Imana wowe ujya kuyishaka. Imana narayigenzuye nsanga ntabwo bigira, nta santima igira, nta bintu bitera ubwoba. Imana ni Imana, abantu bakwiye kwitinya, ugatinya Imana gusa, ukayishaka, ukamenya ko ihari. Ntigitinya ibihe, ntigitinya abantu, nta kintu igitinya bibaho. Iyo wakijijwe uba ufite amabwiriza akoriyanta gushaka Imana, aho hashakira Imana. Iyo Imana itaravugana nawe ngo wumve, buriya ikintu cyica abantu ni ukuba mu buzima, tuba mu buzima bw'akajagari twitiranye, urumva. Ariko Imana ntibikeneye kuba mu buzima bw'akajagari, ibikeneye ko wiherera, ibikeneye kwigisha inama. Aho ngaho abantu, Imana ivugana n'abantu. Ishobora kutagutumaho umuntu ukavugana nawe, waba uryamye, yaba ari mu ijambo, yaba wumva ijwi. Nta muntu utavugana n'Imana. Ntibibaho, ntabwo bibaho. Mu gihe cyose bakusanya ziteraniro, Imana ishobora kutavugana n'abantu, igahitamo umuhanuzi. Iyo ari iteraniro ryakusanije, kubera ko niwe wahaye impano. Umuhanuzi ni umuhanuzi uhanurira amateraniro, abantu benshi. Nubwo hari bamwe bafite impano zo kwerekwa, zo kurota, zo kuvugana n'Imana mu ijambo, ariko muri icyo gihe ishobora kutagukora, ihitamo bamwe gukoresha bamwe. Ishobora gukoresha abahanuzi batatu, ako kanya ushobora kutabona iyerekwa, ushobora kutumva ijwi. Ntabwo ijya mu kajagari, ahubwo iyo ari amateraniro ihitamo abahanuzi. Umuhanuzi ashobora gutuma akaza kwa Muvunyi. Umuhanuzi ashobora gutuma akagusanga hano, niwe runaka mvuye Cyangugu, niwe runaka mvuye mu Bugesera, Imana yambwiye ngo ibi n'ibi ubyirinde, n'ibyirinde uzitware buri. Aho mukumvira iryo jwi niho habamo ubusabane no gusubizwa kw'abantu. Abantu kugira ngo bananirwe, baba bananiwe gusenga no gushaka Imana. Umuntu kugira ngo yikubita avuga ati bundi ko bitanasohora, kuki bitanasohora? Nibyo umuhanuzi udafite uburere, petit frère, umuhanuzi udafite uburere ashobora kuvuga amagambo 5, 2 ari ay'Imana, 3 ari akavangira Imana. Kubera ko amenyereye guhanura, kubera ko yizi ko ari umuhanuzi, avuga ibintu bije. Kuko iyo agiye kuvuga, urumva iyo wahaye Imana umwanya. Urugero, reka nk'urugero, urabona abasirikare uburyo baba barinze igihugu. Abasirikare baba ariho uburinzi, ari abasirikare batowe kurinda igihugu, ubusugire bw'igihugu. Niko n'umuhanuzi wahawe ubuhanuzi ahabwa uburinzi, kugira ngo Satani atazavangira mu gihe cyose cyo gukora kw'Imana. Iyo umuntu witandukanije, iyo uri umuhanuzi utari mu kajagari, iyo uri umuhanuzi udahora mu buzima buhora bujaga, iyo ujagaraye uravangirwa, Satani arakuvangira cyane. Iyo ari uko bimeze, Imana igushyiraho ingabo ukavuga ibintu ikubwiye, ukumva birashize, byashira ntushake guforosa. Kuko ishobora kubwira iti ndabona aka kazi ngiye kukagura,
ariko nkuzane n'abaterankunga ibyo bivuze bishobora kuba atari iby'Imana. Wakabaye urindira ukumva iki kubwiye niba agiye kukagura imushyira hehe, niba igiye kumwagura imugurira iyi nzu aha hantu wajya ukora ukabona urahaguze, simbizi niba nahawe ntabwo mbizi, wajya ukora ukabona urahaguze, urumva ikabira kwaguye mu bintu byawe, ariko ibindi uvuze byo kuba ujye umuterankunga cyangwa ujye ushobora kuba bivuze kubera santima zawe. Niyo mpamvu ubona abantu benshi baremerewe, abahanuzi bagiye bongeraho ibintu byabo akavuga kimwe yavuga kimwe kugeraho bitatu. Imana imubwiye kimwe yongeyeho bitatu. Imana imubwiye ko izaguha umwana yongeyeho ubwoko izina yongeyeho igitsina, wajya kubyara kavuga ati uzabyara umuhungu, wajya kubyara ukabyara umukobwa. Bivuze ngo Imana yaguye ko uzabyara, ariko ntiyari yavuze ngo ntiyamubwiye ko ari umuhungu, kuko nzi natwe tujya kubyara umwana w'umukobwa. Dufite umwana w'umukobwa w'uburiza, niwe twari twarasabye Imana tukana n'amadanga ndavuga ngo Imana uzaduha umwana w'umukobwa, kuko twabanje kwicara tubaboda tuzabanze uwuhe mwana, kuko Imana igisubiza abantu ati tuzabanze umukobwa. Tabwe ku rwose ntago ari byo, iwacu mu muryango turi bakeya b'abahungu, reka tuzabanze umuhungu. Avuga ati tuzabanze umukobwa, sawa nta kibazo. Haba haje umuhanuzi ati mbahaye umwana w'umuhungu. Ntago mbihaka, urumva kuba yaranamanuka amaye umwana w'umuhungu ari n'ikifuzo nari mfite. Ubwo nicyo watekerezaga n'ubundi. Nicyo natekerezaga n'ubundi. Urumva byabusaga n'ibinejejemo tujye kubyara tubyara umukobwa. Mama Sharon ndagusubije cyane. Urumva tubyara umukobwa. Kandi umuhanuzi yavuze umuhungu. Batatu bavuze umuhungu. Kubera ko akuzi, kubera santima, kubera ko yumva ibyo ari byo. Sintekereza ko wenda wasanga bari bazi ko ivuze umuhungu n'ubusanzwe. Urumva ko ibyo bintu ushobora no kubyita iby'Imana kubera ko bihuye n'icyifuzo cyawe. Urumva aho rero iyo ntaza kuba yenda umuntu ukuze mba narazindutswe abahanuzi ariko Imana ivuga kimwe, yashimye kuvuga bitatu kongeraho bine bikabizana. Wenda mbere yuko tuza no kugera ku musozo ko tuzakomeza n'ubusanzwe iyi minsi ya COVID-19 abantu bose bari mu rugo, gahunda zose zarahagaze, sinzi wenda ko hari abagihanura, sinzi ngo no hano ejo ngo nta muntu uzapfa none ngo hari wapfuye. Bivuze ngo n'ubundi byanze bikunze wa mwuka w'abahanuzi uracyari ikibazo, kubera ko no hanuye ko utazagera mu Rwanda bugakihagera bibazo. Ariko reka nigarukire ku nshingano z'abapasiteri. Hari abapasiteri benshi bavugwaho amakuru atariyo cyangwa se ariyo simbizi. Ubuzima bwabaye bubi, bwatandukanye nuko mbere byari bimeze. Sinzi uwo numvisha avuze ibintu birambabaza, wenda niba ari no kunyumva yihane. Avuze ngo abapasiteri ngo muri iyi minsi wayo nk'abamotari, umva birambabaje. Ne yamvuga ya mwana mwahoze mugaya. Ntekereza ko ari wa mwana twagaye. Ne yamvuga nakubwiye yo kutagira uburere. Ko badafite uburere. Nta burere. Hanyuma uyu munsi kandi wasanga ari umukozi w'Imana. Uribaza yitwa umukozi w'Imana. Ariko none twibutsa abantu ko buri muntu wese akwiye kugira umuntu umurera mu buryo bw'umurera. Ko Paulo nawe yavuze amagambo akomeye ati kubiringi bya Gamayeli ni unigiye. So none pasi ubuzima uyu urebye usanga koko bwarahindutse cyane dukurikije nuko mbere bwari bumeze ku bapasiteri, kugira ngo umare impungenge n'abo ngabo bavuze aya magambo. Uri pasiteri, tugira umugisha wo kuganira na uri pasiteri, birumvikana niba pasiteri agomba kurya icya 10 ni hamwe akirije ko aba yakoze. Umutambyi uyu munsi hari umutambyi cyangwa ntaho ari. Ese uyu munsi pasiteri abaye wate niba ntacyo cya 10 kirimo kiraboneka? Hari ubwo ubuzima bwahindutse ku buryo wakumva koko babayeho nk'abamotari. Iyo yenda niko yabishatse cyangwa nibyo unamufashe nawe nibyo afite. Iyo mivugire niko asanzwe avuga, niko yamenyera ko nta bindazi, nta wamutoje kuvuga amagambo y'ubupfura.
ntabwo abamotari ni abantu b'abagabo bakorera ingo zabo, ni abantu b'abagabo, ariko ntabwo bihura. Niba ari abamotari ni abamotari, niba ari abapasiteri bavugira muri rangaje y'abapasiteri, ntabwo babayeho nk'abamotari. Nibyo ntabwo nzi yenda rangaje yabivugiyemo, niba ari ubuzima bwakoraga bukaba bwarahagaze, niba ari ntabwo byo nabimenye, sinzi ubwo buryo yenda bivuze kuba yenda umuntu yakoreshaga moto ye yafashaga urugo rwe, yari afite akazi akora, hanyuma n'abapasiteri bakaba bari bayoboye amatorero, hanyuma noneho wajya ukora ibintu byarahagaze. Ntabwo nzi niba arabivuze gutyo, ariko nabwo ntaba arabigereranije. Ariko icyo nkubwira kimwe, ndakubwira ngo ubuzima bwarahindutse, kuko burya Imana ihera umugisha mu mirimo. Bibiliya ivuga ngo nzaguha umugisha mu mirimo y'amaboko yawe. Mu mirimo y'amaboko yawe niho haba ibikorwa bigutunga, mu mirimo y'amaboko yawe, kandi amaboko yawe ni umurimo w'Imana yaguhamagariye gukora. Muri uwo murimo w'Imana yaguhamagariye gukora, nubwo iri bugutunge mu bundi buryo, ariko birahindutse. Bishobora kuba iri bugutunge biruta uko wari ubayeho uyoboye itorero, bishobora no kuba hasi. Urumva bya bindi nabonaga, ya masengesho nabasengeraga, ya mishyikirano, uburyo bwabo bakoraga, bikaba bimwe byarahagaze. Hari n'ibindi biri bungereho. Hari ubuzima buhindutse, buhinduwe n'ibihe. Buriya hari ibintu Imana ireka bikabaho bizanwa n'abantu. Abantu bazana ibihe bibi mu isi. Uzajya wumva abantu bavuga ngo yewe ngo isi yabaye nabi. Ntabwo isi yigeze ihinduka. Uhereye ku gihe cy'Adamu kugeza kuri uyu munsi, irakera ibishyimbo, irakera ibigori, uratabira ibijumba bikaza, uhinga urutoki rukera. Ntabwo isi yigeze ihinduka. Hahinduka abantu n'imyifatire yabo. Noneho muri abantu n'imyifatire yabo, kubera ko bakabaye bagenda bubaha Imana yabashyize ku isi, iyo batayubashye igenda ibahuza n'ibibagora. Niyo mpamvu uvuga ngo isi yarahindutse. Ibahuza n'ibibagora, ibahuza n'ibyo bari bazi ko bari bubone byinshi bakabona dukeya, kuko niko birivuga ngo muzajya mubibika mu ruhago rutobotse, muzajya mubika ariko rutoboke. Imana ibitobora kubera kutubaha Uwiteka Imana. Rero ubuzima bwa pasiteri bwarahindutse bitewe n'umurimo bakoraga. Uyu munsi wa none ntibagifite abakristo bahagarara imbere, kandi aho uhagaze n'umurimo Imana yagushinze niyo guhera umugisha. Mu gihe rero ntawe ufite, bishobora kugabanuka kubera ko uwo murimo Imana yagushinze udahari. Ubu umupasiteri arapfukama agasengera abakristo yarayoboye gusa, Imana itamuteye idateye umukristo kwibuka, pasiteri arabona n'ibibazo, kuko ni Imana ijya mu bantu. Pasiteri warapfukama, Mana ubafashe, Mana ubashoboreshe, ubarinde muri iki gihe, ubarinde ibi n'ibi, ubarinde ibi n'ibi n'ibi. Imana ikagenda yenda ikabikora. Kwibuka umushumba, umuntu ntabye bitewe na situation ahagaze. Ese ukiri aho, ubona nitugirirwa amahirwe yo gufungurirwa insengero, umubare w'abantu bazaga mu rusengero uziyongera uzagabanuka? Ntekereza ko uzikuba inshuro nyinshi. Abantu bazaba bafite inzara, kuko ngira ngo n'abatarakizwa bazakizwa biruka, cyangwa ntabazaza pasi. Dekada ibi ni ibikira. Umuntu yaba ari wa wundi n'ubundi utarimo. Urabona Bibiliya iravuga ngo hahamagawe benshi hitaba bake. Ndabona iki gihe umuntu niba atarahigiye ngo amenye ko Imana ari ishobora byose, amenye ko Imana ibishatse utagera ku byo ugambiriye, ibishatse utagera ku ntego yawe, ibishatse yarogoya n'ubwenge bwawe, ibishatse. Ibi bintu yenda iyi virusi na corona numva ko yakozwe n'abantu, ari virusi yakozwe n'abantu, ikorwa n'abantu kubera ko ari byo bararikiye. Yabahaye ubwenge, ubwo bwenge bwakatisha mu nzira yo gukora ibibi. Muri ibyo bibi rero biragaruka bikabazanamo imbaraga z'ibibahombya. Kubona ibi bintu byose byaribamye, ubwenge bw'abanyabwenge bize uyu munsi wa none bakaba barananiwe gushaka n'umuti.
ntekereza ko ibi bintu abantu bakwiriye kubyigiraho, igihe nabyigiyeho cyane ndavuga ngo nkwiriye kubaha nyir'ijuru n'isi. Yabishatse ntiwarara ku isi, yabishatse ibintu byahinduka, yabishatse yarogoya gahunda zawe, yabishatse Imana niyo yonyine ishobora byose. Ntekereza ko abantu bose iki gihe kibigisha, kiratwigishije abantu, kandi tubayeho ntabyo ndabona. Ntabwo ndabona umuntu yenda abantu bishwe n'inzara bahambye yenda nk'imiryango igapfa n'iki byose. Imana igira uburyo bwayo itungamo abantu. Imana iki gihe jyewe nakigiyemo ndavuga ngo nkwiriye kubaha nyir'ijuru n'isi. Ndangije ndavuga ngo yewe ibyo Bibiliya yavuze ko amafaranga, urabizi ko birivuga ngo bazafata ifeza zabo n'izahabu zabo babijugunyira imbeba n'ubucurama. Nigeze kuva Kimisagara numvaga nshaka gusenga mu cyumweru cya gatatu, numvaga nshaka gusenga. Nshaka gusenga numva sindi busengere mu rugo hari abana, kuko abana baba bakurogoye nta handi, kandi sindi bujye mu rugo rw'umuntu, birabujije. mva hariya Kimisagara, njya mu mujyi hariya, ndamanuka nzi umuhanda wose, ndashaka kugira ngo ngere Remera nongere nsubireyo. ndaba nsenze uko numva nshaka. Nta biri kurangaza mu muhanda? Reka ntabyo. Icyo gihe ni abantu bagendaga nabo bakeya. Ndaza ndasenga, mpura n'abapolisi mbasobanurira, ubwo ni ubumwe nashakaga kugira ngo bane n'Uwiteka Imana. Urumva neza? Rero buriya abapasiteri bahuye n'ubuzima batakekaga, byazanywe n'abantu. Ntubona urugero, abantu, umuyobozi ashobora kuyobora igihugu akagishyira mu byago, yagishyira mu byago n'abeza n'ababi bakagendanira. Kubera iki? Uwo muyobozi azarepotinga imbere y'intebe y'Imana. Hari igitondo kimwe bizaba, ndaza ngeze Remera, ngaruka nshaka gutega nari mfite amafaranga 10,000, mbura umuntu nayahangwa antwara, mbona amafaranga. Nahise ntekereza iri jambo rivuga ngo burya ibyo Bibiliya ivuga bizabaho. Amafaranga urayafite, ntawe wayaha, uko amaguru warushye, tikeza kuva Kimisagara kugera Remera no gusubirayo warushye, amafaranga urayafite, nta gaciro afite. Mbona imodoka ziparitse mu bipangu, mbona moto ziraparitse, mbona ibintu byose byibanye, mbona ibyo abantu batekerezaga byose birahindutse mu segonda. Ndavuga nkwiriye kubaha Imana y'umugisha. Wese wumva ya mafaranga abana yajugunye ntacyo meze. Wese wayagira gute? Ubwo naragiye ngeze Rwandex, ndicara ndaruhuka, ndakomeza ndazamuka, nageze 3 z'ijoro iwanjye. N'ubundi ngira gahunda yo gusenga, nyasohoka ibi bitaraza, nyasohoka mu rugo nko mu masaa 5 n'igice, nkaca Nyabugogo, nkazamuka mu mujyi n'amaguru, nkatambika hariya ku musigiti wo kwa Kadafi, nkongera nkazenguruka mu mujyi, nkaza gusubira mu masaa 8, saa 9. Nibwo numva nsenze. Ubusanzwe ngira impano yo kwinginga, iyo ntabikoze mba numva ndemerewe. Nibwo mba nsengera ibintu byose numva nshaka gusengera. Urumva rero hagati aho nahise menya ngo ibintu bizata agaciro, ibyo abantu bibwira bizata agaciro. Ngiye kuba mbona ngeze Remera, mbona za Rwanda ziraparitse, mbona ibintu byose biraparitse, ku kantu gato Imana yakabaye ivuga ngo ntanzuye umuti. Uribuka Imana ikiza Hezekiya? Hezekiya imukiza ngo barebye igiti gusa, bivuga ngo genda ukivuga utugiye. Ibi ahantu hose haba hari igisubizo, ariko utashatse kubikubwira wapfa, kandi ugapfa ihari. Urumva rero nagiye kubona mbona abantu uko ntekereza ko abantu nibafungura isengero n'utarukirijwe azajya gukizwa. Okay.
inshuti zacu tubashimire aho tubana umunsi ku munsi. Ariko mbere yuko dusezera paseri, hari ubutumwa wumva waha cyangwa se wagenera badukurikiye muri uyu mwanya usegonda make tugasoza? Yego. Ndashaka kugira ngo mvuga yenda mbwire bene data ikintu cya mbere cyatuma tubasha kubana n'Imana no kwifatira ibyemezo uko uteye. Ikindi tukagira umwanya wo kuba imbere y'Imana. Iyo tugize umwanya wo kuba imbere y'Imana, igihe turagishobora, isi tuyibamo neza, isi ntihinduka n'isi nziza. Kuba turi ku isi ni umugabane twahawe n'Imana, kuko Imana ijambo riravuga ngo Imana yabahaye isi kugira ngo bayibemo. So kuba ku isi ni umugabane. Nituba imbere y'Imana, nitugendana uburere, nitugendana ubupfura, nitwifatira ingamba, tuzabasha kubaho ku isi. Ibi byose Imana igirinda. Nsubiye ku ijambo gatoya wavuze ry'umuntu wavuze ko corona itazapfa, abantu ba corona hatazapfa umuntu agapfa. Buriya abantu babifata yenda ukundi, ashobora kwatura. Hari amagambo tujya dukoresha ku bantu, ukamwatura amagambo n'Imana itanavuze, kavuga mu isi na rya ugenda bikoreke n'Imana itavuganye nawe. Gusa kwizera ko Imana iri muri wowe, kandi iyo Imana iri muri wowe uri umuntu w'imfura wagiye ukoresha ubupfura, amagambo yawe yose arakubahiriza. Urabona abarokore bahera kuri Bibiliya bakabasha gufata imico yabo nanone bakayihwanya n'iyo Bibiliya niyo bagenze kuri Bibiliya. Uribuka rimwe Elisa abwira Namani, genda ucubire muri Yorodani. Ushobora kubwira umuntu uti genda unywa amazi, arwaye mu nda amazi akamukiza. Ushobora kubwira umuntu uti genda arwaye umutwe, ajya arwara umutwe, ukamubwira ngo genda ufate amazi mu ibase umpamagare dusengane. Ukamubwira uti yakozemo ikiganza cy'iburyo, ukamusengera akakara umutwe ugakira. Aya ari amagambo uba watuye. Umuntu yenda ashobora kuba yaratuye amagambo, cyangwa umuntu akavuga ati mu izina rya Yesu ndavuze, mu izina rya Yesu ntazagira umuntu wa corona upfa. Yenda abantu kubera ko ibintu by'abahanuzi byagiye byivangamo cyane no hanze bivangavanze bikagira. Icyo nabwira abantu nuko bahiye Imana yaturindiye muri iki gihe. Tukubahiye Imana yaduhaye agakiza. Tukubahiye Imana iduhaye kuba tugihumeka. Kuba turiho ni umugisha ukomeye cyane. Kuba uyu munsi wa none turiho ni ubutunzi bukomeye cyane. Iyo umuntu ariho abasha kugera ku byo yashaka kugeraho. Nasaba abantu rero kugira ngo bongere kuza ku Mana cyane, kandi bongere kwifatira ibyemezo. Reka tubashimire mwese ababana natwe umunsi ku munsi hano ni ku Ihumure TV. Tugira ibiganiro bitandukanye, cyane cyane ikiganiro Ihumure, aho tugaruka twumva ubuhamya bw'abantu bw'iby'Imana yagiye bakorera ndetse n'urugendo rw'ubuzima. Ikiganiro Umuhanuzi Nyawe nicyo twarimo muri uyu mwanya, nacyo ni ikiganiro dukurikira kenshi. Hanyuma nkwibutse ko nibugeze ku channel yacu Ihumure TV ukore subscribe. Izina ni ryo muntu, byumvikane ko natwe twarahumurijwe, hanyuma twifuza guhumuriza abandi. Ibi biganiro bisangize inshuti zanyu ziri hirya no hino, kandi mwibuke gukora like ndetse na comment ni ngombwa. Imana ibamugisha kandi Imana ibagire neza. Reka mbabwire ko tugaruka kandi mukanya gakurikira. Ngewe nari Kuzo Emi kuri kamera ndetse na mikoro by'Ihumure, dushimira badufashe ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho nabyo bibagereho neza. Dushimira na Pastor n'umuryango we kandi nabo bitanze kugira ngo tubane muri iki kiganiro.